kubuye ndayikubuye yabonye mujya bishira mu umujyi wa Kigali ntibagenda bitekerezeho ndayikubuye kubuye si Kigali ndayikubuye dore ngi namara tatatu mubonye tatatu baba duteza imitego abanzi bose baje hano abaraswa bose babara nyuma ya Kigali kuko banganyije ndatera ubita hasi nubisaba kipe atanu hano nubisaba peri nubita raspo hano kuko baguteza imitego ekipe yawe ubibonye gute ikipe yanjye abakinnyi umunani bose batakigiyote bakomorerwa urabona kiyovu twe turahani kiyovu ntagize acika imbaraga baduteza imitego urabona ko baduteza imitego ngo bayavu ngo ntabwo dukomereye kugura ngo ntabwo dukomereye gushyiramo abakinnyi kubera iki kandi abakigera bacu tuberetse ko turi abahanga turakibonye kiyovu irushije ahise Kigali turushije kuba twebwe dufite confidence kuba turi abanyamujyi badufite n'ikipe nziza tutitaye ku by'abanyamakuru birimo bavuga ikipe yacu kiyovu siporo irakomeye mu buryo bwose nyuma ni uko tubafite cyose tw'abakinnyi batakina yaba abakinnyi bacu bakinnye tuba tubatsinze nka bine bagiye muri pre-season mukererewe niki ubona ekipe ya kiyovu yazamuye twazamuye ukumenyana kw'abakinnyi nubwo nta maca mikare twakinnye ariko twari yiteguye kandi umusaruro urabonye ubutumwa burimo ni ukugira ngo ngire esi kigali ko akazi kayo ari ako gukubura ntabwo ari ako gutsinda kiyovu baribeshye bakoze ibidakorwa ubu ni njyewe nabo ngomba kubakubura andi makipe uko ubonye kiyovu ni ubu ayandi makipe ntanyitege kuko benshi bahuruye reyo siporo yahuruye aperi yahuruye njyewe ntabwo mpangana n'amakipe yose ariko bazaza tujye mu kibuga njyewe nabo abakinnyi bashya tutabonye mu kibuga nicyo wabwira abakunzi bacu abakinnyi bashya tutabonye mu kibuga maci ya kabiri bazaba bahari hari impamvu yatumye bataboneka bicare hasi bicare bige kugasonga bugari niyo ntebe tubahaye kugasonga bugari hasi ekipe yawe ibonye ute ekipe yanjye ihagaze neza bavugaga amagambo menshi ngo ntaho tuzagera ngo ibiki ngo turi mu mazi abira ariko batinde bashonje bahishiwe gahunda ni iyo nabayo twe ni ugutsinda tugatwara igikombe ikihe gikombe umva wategereza mani icyo ari cyo cyose tugatwara igikombe tekereza ko ari igikombe tuzatwara sisi Por
umumaro nkawe nko kubafana n'abandi bafana bagenzi bawe ni ibintu mwakiriye gute eh ubuyobozi bumeze neza urano twe dufite amadeni ubuyobozi bwaraje burabishyura ubu FIFA baradukomoreye kubera perezida wacu kabisa turamushyigikiye abafana bazaba benshi kuko iyi sezo mfite ikipe nziza pe mfite ikipe nziza mfite zutaheza mwiza w'umunyarwanda abantu bose bazi sugira Ernest azajya bimariramo sugira bwezi ko ari umunyataka w'abanyarwanda b'ibihe byose hano rero tuzakombata APR nizashimaho Rayon Sports nizashimaho nzatera ngo ubite hasi kabisa ngenza abahinsinzi uvuze ko ngo uzatera urugakubita hasi andi makipe yose Rayon Sports ndetse na APR sugira amaze igihe kinini adakina umufite ikihe kizere umukinnyi wakinnye umupira ntabwo arindira ngo umuteze match runaka we ni imyitozo gusa agateza muri mudu y'umukino umupira w'amaguru ni tize zonyine tuba bihagije iyo umuntu akinnye umupira ntabwo yawibagirwa tize gusa ziba zihagije Promosiyo gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate.